Ngiye gutegura amafunguro ya saa sita yoroheje ariko yuzuye intungamubiri, umuceri, ibirayi, dodo n'ibishyimbo. Reba video yose rero urebe uko nabiteguye. Hello, mwaramutse mwiriwe bitewe n'igihe uzabonera iyi video, hari ubwo uzayibona ari imbere ya saa sita cyangwa se nyuma ya saa sita, ariko kuri njyewe muri aka kanya ndi gufata video nyine ni mwaramutse kuko turacyari imbere ya saa sita. Mumeze mute rero? Ndabasuhuje mwese aho muri muce zitandukanye, nizere ko Uwiteka akomeje kubarinda no kubagirira neza, nanjye rero meze neza ndashima Imana. Uyu munsi rero niriwe mu rugo ngiye gutekera famiye yanjye ibya saa sita, ndavuze rero reka mbasharinge, hari ubwo nawe ushobora kubona wenda ibyo ngiye guteka ubikunze nawe ukazabiteka nk'uko ngiye kubibereka ukazabigerageza. Gusa ibyo ngiye guteka nyine ni amafunguro atari butinde, ikindi yoroheje ariko yuzuye intungamubiri. Cyane cyane rero nshaka kubereka ukuntu nteka ibirayi n'umuceri nabivanze, ariko ubwo ku ruhande ndi buze guteka n'imboga za dodo, ndaza no guteka n'ibishyimbo. Rero reka tubane muri video yose. Ntarakomeza rero ku bantu bashyashya ahangaha, ari ubwa mbere ugeze kuri Rede TV show cyangwa se ari ubwa mbere umbonye, ngewe nitwa Rede, nguhaye ikaze, ariko by'umwihariko niba uri kuyireba iyi video warakoze na subscribe, ndagushimiye cyane, Uwiteka aguhe umugisha. Niba nawe rero uri kuyireba ariko utarakora subscribe, please ndagusabye uyikore kugira tujye tubana mu mavideo menshi kandi meza agiye atandukanye. Reka mbereke rero uko byose ngiye kubiteka, cyane cyane uko ngiye guteka nyine umuceri uvanze n'ibirayi. Nzi yuko nubigerageza nyine ukabikora nk'uko ngiye kubikwereka, nta kabuza uzabikunda, kuko iyo nabitetse nk'uku nguku mu rugo twese rero turabikunda n'abana kandi bakabikunda. Reka rero ntangire negura bimwe mu byo ndi bwifashishe, ubwo n'ibindi ndaza kongeramo nyuma, byose ndagenda mbibereka. Izi ngizi ni seleri na persile. Nshyizemo rero bya bitunguru, poivro ndetse na puwaro.
Izindi gusya rero ni tungurusumu. Noneho ngiye gushyiramo seleri na perisile. Ngiye gushyiramo n'umunyu. Iyi rero ni beterave ngiye kurapa. Mbere yuko rero nza gushyiramo umuceri manza nakaranga umwanya uhagije harimo ibirayi gusa. Noneho rero ngiye gutoranya umuceri ngiye gukoresha n'uyu nguyu, ni umuceri mwiza cyane nkugurira kuri Mune Company Group. Mune Company rero igira ibiribwa bigiye bitandukanye harimo nk'uyu muceri kandi udahenze, murabona ko ari umuceri mwiza. Ikiro ni 1,400 kandi murabona ko ubu unafunze nyine uri muri package nziza cyane. Ariko rero si umuceri gusa bagira ibishyimbo, bagira kawunga, ubugari, ifu y'igikoma, isukari n'ibindi bigiye bitandukanye kandi ku mafaranga makeya. Bakorera rero i Nyamirambo, ushaka nko kujya kubyihahira wagezeyo ku muhanda w'amabuye hari abari kubaka isoko, ndashyiraho na nimero zabo, iyo ubishatse urabahamagara nta mwanya ufite wo kujyayo, ukababwira ibyo ukeneye byose bakaba bagukorera delivery, kandi delivery yabo ni amafaranga makeya 500 mu Rwanda hose. Uyu muceri rero ni na mwiza nta n'imyanda urimo, gusa uko umuceri waba umeze kose biba byiza niba ugiye kuwuteka kubanza wawoza. Noneho rero ngiye kuwusukamo nkomeze mvange akandi kanya gatoya nyuma nze gusukamo amazi.
umuceri wo rero ni nkaho urangiye, wa dupuwaro nasigaje ntegereje yuko ubira neza nkadushyiramo. Noneho nk'uko nabibabwiye nyine ikindi ngiye guteka ni dodo, ndateka n'ibishyimbo ariko ari udushyimbo ari utudodo two, ni ibintu byihuse nyine byoroshye, birahira rimwe n'umuceri. Noneho ngiye gutegura igitunguru ndibushyire muri dodo. Dodo nazo ngizi narangije kuzikata, nta bintu byinshi muri dodo ndi bushyiremo. Aha rero nashyizemo igitunguru, uyu nguyu ni umunyu ndi gushyiramo. Noneho rero ngiye gushyiramo n'akarungo ka koriyanda katari kenshi. Noneho rero ngiye gukaranga n'ibishyimbo. Finally rero ndahishije, muze dusangire, mpishije nari nanashonje. See the food. Muze dusangire. Uku nakweretse uteka umuceri n'ibirayi, umva uzabiteke nk'uku nguku, n'ibyo nashyizemo bishyiremo, uzabikunda. Naho ku ruhande wenda washyiraho ikindi bitewe n'icyo ukunda,
uzabikunda. Ariko nuko utuboga tw'utudodo dutetse biri simple n'udushyimbo utibagiwe akavoka ku ruhande, bifite icyanga, biraryoshye cyane kandi urabona ni ibiryo bisanzwe ariko bifite intungamubiri zose. Kangiye kujoininga abakobwa banjye rero na tantine ku meza, ni twebwe duhari turi bane mu rugo, papa wacu we ntawe uhari ari mu kazi. Reka njye kwicara nabo ku meza dusangire. Mwakoze kubana nanjye rero muri video y'uyu munsi. Uwiteka akomeze kubarinda no kubagirira neza, ariko niba ugeze aha ngaha utarakora subscribe, please ndagusabye ntugende udakoze subscribe kugira tujye tubana mu video menshi kandi meza agiye atandukanye. Ndabakunda mwese, ciao ciao.